Ikaze kuri Itange TV show, amajyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba, uburasirazuba. Uyu munsi tugiye kuganira ku gihugu cya Mowabu. Iki gihugu ni igihugu giherereye mu burasirazuba bw'inyanja ya Jorodaniya. Ni igihugu gituruka kuri Mowabu, n'umuhungu wa Loti. Uyu munsi igihugu cya Mowabu cyitwa Jorodaniya. Gusa igitangaje ni uko batakigendera ku mahame ya Mowabu nk'aya kera. Ahubwo ubu ni igihugu gifite imyemerere ya Islam. Uyu munsi Jorodaniya ni igihugu cy'Abarabu giherereye ku nkombe z'uburasirazuba z'umugezi wa Jorodaniya. Kigizwe n'inyubako zigaragaza imico, imibereho, umurage uranga abaho. Iki gihugu cyavutse nyuma y'irimbuka rya Sodomu na Gomora. Imana ijya kurimbura Sodomu na Gomora, Loti, umugore we n'abakobwa be babiri bahungiye mu misozi y'Iburasirazuba. Bari mu nzira bahunga, mukarutara bukareba inyuma. Bari bahawe itegeko ko umuntu usubiza amaso inyuma ari buhure n'ibibazo. Mukaruti yahise ahinduka inkingi y'umunyu. Bageze mu misozi y'Iburasirazuba barahatura. Loti akomeza kubana n'abakobwa be babiri. Bigeze aho Loti arasaza. Abakobwa nabo ntibabona abagabo. Umukuru abwira umuto ati, reka dushake uburyo twabona abana. Iri joro ndi busindishe data maze mukureho umwana. Nawe uzabikora umunsi ukurikira. Nuko babigenza gutyo. Umukuru abyara umwana amwita Mowabu, ubu ni sekuruza w'Abamowabu. Muto abyara umwana amwita Amoni, ubu ni sekuruza w'Abamoni. Abantu benshi bagira imyemerere itandukanye. Hari abo numvise bavuga ko iyi nkuru ari impimbano. Yego ntabwo nari mpari, cyane ko atari iby'iwacu mu Rwanda cyangwa se no mu karere. Ariko nanone byagutera gutekereza. Hari umuntu umwe wavuze ati, yewe bariya abakobwa bakuriye Sodomu na Gomora koko. Ariko se nanone iyo batigira iriya nama byari kugenda bite? Abandi bati, icyaha cyo guhohotera so ukabyara ugira ngo kiroroshye? Byagutera kwibaza. Ese uramutse ugize icyaha, abantu kugeza kuri iyi saha twaba twarakwiriye ku isi gute? Kumva harimo abantu babiri gusa, bakaba ari bo bororoka, ubu kuri iyi si bakaba ari bo bagiye babyara abandi. Tugiye kwibaza ku by'uruhu
byasaba ubundi bushakashatsi. Hari abavuga ko uruhu rwabayeho bitewe n'aho umuntu avukiye. Urugero, niba mvukiye mu Bufaransa, ubu ngomba kuza mfite uruhu rutukura. Ariko se nanone nkibaza, nk'ubu ndi umwirabura nkabyara umwana mu Bufaransa kataza afite uruhu rutukura. Murakoze kutwumva. Inkuru zacu nakagaruka.